wabonaga atari umwana w'umuntu gusa ahubwo ari nka marayika w'Imana. Yaterekaga amata akazimanura abantu bose atarobanuye. Yagiraga umutima uca bugufi, urugwiro, urukundo, yari imfura. Yakundaga igihugu byahebuje, impamvu ikomeye yatumye yanga guhunga u Rwanda mu 1959 ubwo Abatutsi bameneshwaga abandi bakicwa. Yagumye mu Rwanda aruba amacunaguzwa ariko arugumamo kugeza ubwo yambuwe ubuzima ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane mu 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Uwo nta wundi ni umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda. Niwe tujya kuganiraho uyu munsi, tumenye ibigwi n'amateka ye n'ibyamuranze mu buzima bwe. Umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda ni mu kiganiro cy'umuco, njye ukikugezaho ndi Sam Muvunyi. Nongere kubasaba waba ufunguye ikiganiro ari ubwa mbere kandi mu ijambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe ukandi no kukazogera kugira ngo ibiganiro dukora ujye uhita ubibona mu wa mbere, kandi numva hari icyo wungutse ubisangize n'abandi turushaho gusangira ubumenyi bushingiye ku muco. Umwamikazi wa nyuma Rosalie Gicanda yavutse mu mwaka wa 1928 avukira Ikiziguro, akaba umukobwa wa Martin Gatsinzi na Christian Makwindigire. Yavutse mu bwoko bw'Abanyiginya b'Abahebera. Rosalie Gicanda nyine umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda aho yavukiye Ikiziguro ni Mundorwa, aho se yari yarimuriye umuryango we. Ubundi umuryango we, umuryango wa Gatsinzi wari uwo mu Buganza, ubu ni mu karere ka Rwamagana. Afite imyaka 13 Rosalie Gicanda yatoranyijwe mu bandi bakobwa beza bo mu Rwanda kugira ngo bajye kumurikwa nk'abazakurwamo abageni umugeni w'ibwami uzashyingirwa umwami Mutara III Rudahigwa. Icyo gihe umwami Mutara III Rudahigwa yaramaze gutandukana n'umugore wa mbere Nyiramakomari mu mwaka wa 1940. Yaramaze igihe kinini rero yifuza kongera gushaka no kubyara uwaza azungura ingoma ye igihe yaba atanze. Mu mpera z'umwaka wa 1941 Gicanda yagiye ishyogwe ku ngoro y'umugabekazi w'u Rwanda Nyiramavugo wa gatatu Kankazi hamwe na Rosalie Mukamutara, umukobwa wari ufite amahirwe menshi yo kuzatoranywamo umugore w'umwami. Ndetse hari n'uwitwaga Euphrasia Kayirangwa Valerie Mukansoroza. Gicanda yagenzuwe n'umugabekazi hamwe na murumuna we Imakire Kabanyana babanaga aho ngaho ishyogwe. Nyiramavugo na Kabanyana bagenzuwe abakobwa bitonze cyane, basuzumye imirimo yabo, bitegereza imico yabo, bagenzura imivugire yabo, banonosora uburanga n'ubusembwa bwabo bari b'i Rwanda. Ku munsi w'igeragezwa rya nyuma Gicanda yatoranyijwe n'umwami Mutara III Rudahigwa washimishijwe n'ubupfura bwe. Ku itariki 18 z'ukwezi kwa mbere mu 1942 Rosalie Gicanda na Mutara III Rudahigwa bashyingiranywe mu kiliziya mu birori byizihiye ijisho, abantu bose bararyoherwa. Ibyo birori bikaba byarabereye muri Bazilika ya Kabgayi. Nyuma y'ibirori by'ubukwe Gicanda agiye kubana n'umugabo we umwami Mutara III Rudahigwa mu Rukari. Umwami Mutara III Rudahigwa yishimiye cyane uburanga buhebuje n'ubupfura bya Rosalie Gicanda, anashimira abo babyeyi bagiye gukora iryo suzuma no kumutoranyiriza. Benshi babihamya mu magambo umwami ubwe yagiye yivugira ubwo yarataga umugore we umwamikazi Rosalie Gicanda. Yari mwiza imbere n'inyuma, yakundaga Imana ariko akunda n'umugabo we Mutara III Rudahigwa. Ni amagambo babwirwa na buri wese mu bahuye nawe cyangwa babanye nawe, kubera yuko bamuvuga bakamusingiza ariko nta gukabya, kuko n'ababanye nawe babihamya ko ariko yarari. Hejuru ya byose rero umwamikazi Rosalie Gicanda mu bamuzi bemeza ko akundaga u Rwanda cyane. Biri no mu mpamvu zatumye yanga kuruhunga ubwo Abatutsi bameneshwaga mu mwaka wa 1959 abandi bakicwa. Yarugumyemo acunaguzwa ariko akomeza kurubamo kugira ubwo yishwe, nk'uko bizwi mu mateka y'u Rwanda ko yishwe ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane 1994. Icyo gihe nibwo inkuru y'incamugongo yamenyekanye ko wari umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda yishwe n'abasirikare ba leta yakoraga Jenoside. Icyo gihe Gicanda yari yarashakanye n'umwami Mutara III Rudahigwa Charles Léopold Pierre, nk'uko twabivuze.
barabanaga rero babanye kugeza ku itariki 25 Nyakanga ubwo umwami Mutara III Rudahigwa yatangaga yishwe n'ababirigi. Ibyo benshi batina kwemeza bakavuga yuko ngo yapfuye urupfu rw'amayobera, ariko hari ibimenyetso byinshi tuzacukumbura bigaragaza yuko byakozwe n'ababirigi i Burundi i Bujumbura. Ubu Rwanda rwahindukaga Repubulika Gicanda yatangiye gucunaguzwa mu mwaka w'1961. Kayibanda Gregoire yamwirukanye mu Rukari Nyanza maze ajya kwibera i Butare mu karere ka Huye, ari naho yaje kwicirwa mu rugo rwe yari atuyemo. Rosaria Gicanda ageze i Butare yakomeje kwibera mu buzima bworoheje, yabanaga n'abantu neza aca bugufi, ariko abantu bakomeza kumukunda no kujya bamusura n'abamushyiraga amaturo nk'umwamikazi nabo ngo bari benshi. Tariki 20 Mata ahasaga 5 z'amanywa, abasirikare bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana nibwo binjiye mu rugo rw'umwamikazi Gicanda, bamufatana n'abandi bagore 6 babanaga nawe bamufashaga gukora imirimo ya buri munsi yo mu rugo. We n'abo bari kumwe barafashwe muri urwo rugo, gusasigara umubyeyi wa Gicanda undi mukobwa wamwitagaho cyane ko yarageze mu zabukuru. Abasirikare batwaye Gicanda n'abo bagore bari kumwe nawe babajyana hariya ku nzu ndangamurage, niho babarasiye barapfa. Ntibyaciriye aho kuko nyuma abasirikare bagarutse mu rugo rw'umwamikazi, hanyuma nyuma y'iminsi 2 nibwo bigaragara yuko na nyina wa Rosaria Gicanda yaje kwicwa nyuma y'iminsi 2 nawe yishwe. Mukandori yavuze yuko ari igihe kidasanzwe kuri we kubera yuko Gicanda barabanye barakundanaga, ariko ngo mu byo yajyaga ahora ababwira ngo yababwiraga yuko yakundaga umugabo we cyane. Ibyo bikagaragarira ku buryo yari yaranditse amazina y'umugabo we ku bikingi by'amarembo ngo umuntu wese uzajya yinjira muri urwo rugo ajya ahita yibuka umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wari warivuganywe n'ababirigi. Rosaria Gicanda umwe mu bakobwa bari baratoranijwe kuba umwamikazi yavuzwe ibigwi na benshi. Yari mwiza afite umutima wagutse, ntiyari akwiye kwicwa washinyaguro aho rwo kuyarimwe. Ayo ni amagambo yavuzwe na Mukankombe Venancia unaturanye urugo ku rundi naho Gicanda yaratuye uyu munsi. Nawe yavuze yuko umwamikazi yari ihariye mu mico myiza kuburyo atumva icyo abamwisha bamuzizaga. Avuga ati Satani n'abazungu bazanye ivangura mu Banyarwanda barahimutse. Iyo ukurikiye amateka ya Rosaria Gicanda usanga ari benshi bamuvuga neza. Nta n'umwe mu baganirijwe bigeze bavuga yuko hari uwo yaba yaraheje cyangwa musubiza inyuma. Yazimaniraga abantu bose atarobanuye. Perezida wa Repubulika Paul Kagame na ubwe mu buhamya yatanze hari aho avuga yuko ashimira umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosaria Gicanda. Hari n'amafoto agaragaza ko mu 1979 mu nzira igoye mu buryo bugoranye Paul Kagame perezida w'u Rwanda kugeza ubu yagerageje kuza kumusura mu buryo bugoye cyane, ariko abigeraho aje kumushimira ko ari mu bagize uruhare igihe kitotezwa umuryango wa Rutagambwa se wa perezida Paul Kagame ubwo habaga itotezwa ry'abatutsi mu 1959. Umwamikazi Rosaria Gicanda niwe wabafashije kugira ngo babashe guhunga. Mu ibaruwa yanditse yayihaye umushoferi arayizana amuha n'imodoka, imodoka yabashije kuvana umuryango wa Paul Kagame aho wari uri kugira ngo berekeze mu Mutara, ari naho babashije kuva bahungira mu gihugu cya Uganda. Muri 1979 rero mu buryo bugoranye perezida Paul Kagame yaje kumusura ngira ngo nk'uko bigaragara kuri iyo foto aho ngaho Paul Kagame yari yaje gusura umwamikazi Rosaria Gicanda. Ngira ngo ni ubutwari bukomeye kubera yuko uyu munsi tumufite nk'umugabo w'intwari uhetse byinshi ku gihugu cy'u Rwanda, kandi murumva yuko Rosaria Gicanda bigizemo uruhare kuba uyu munsi tumufite. Nibyo kwishimira kandi dukomeza kuvuga ngo Imana imutuza aheza Rosaria Gicanda ko yatugiriye neza agafasha umukuru w'igihugu cyacu uyu munsi natwe tukaba tumufite. Perezida Kagame uko abyivugira aravuga ngo mbere yuko u Rwanda rubona ubwigenge abahutu bari batuye ku musozi wa Tambwe
aho niho Perezida Kagame avuka, batangiye gutwika amazu, abantu bagenda batangira gusenya amazu y'abandi, ariko cyane cyane ngira ngo murabizi ko aribwo muri 59 byari bikomeye ku miryango yabo, amateka yari yaragize Abatutsi, ubwoko mpimbano bw'abazungu. Icyo gihe ababyeyi ba Paul Kagame batangiye kubategura kugira ngo bahunge, hahita haza imodoka n'umushoferi wayo abashyikiriza ibaruwa yavugaga yuko atumwe n'umwamikazi Rosalie Gicanda warutuye i Nyanza. Mu rugendo rw'iminota 45 uvuye aho bari batuye, umwamikazi yasabye uwo mubyeyi wa Paul Kagame ko bahunga ikitaraganya kuko bamerewe nabi. Perezida Kagame n'abantu bari baturanye binjiye muri iyo modoka bohererejwe n'umwamikazi Rosalie Gicanda, igihiriri cy'ababahigaga kitaragera aho ngaho kikiri kundi musozi, aribwo bahise berekeza ya Nyagatare, aho baje kongera kuva bajya mu gihugu cya Uganda. Ibyo rero umwamikazi Rosalie Gicanda yabikoze kubera urukundo yakundaga abantu, urukundo yakundaga abantu bose, nk'uko twabivuza yuko umuryango we wakomokaga mu karere ka Rwamagana ariko mu Buganza, ariko baza kuvukira mu Ndorwa aho se yari yaragishesheje amatungo muri icyo gihe. Hanyuma ubuzima bwa Rosalie Gicanda bwabaye ubuzima ntagereranywa. Umusaza we bavukana mu ndimwe Rwamburamanzi yavuze yuko mushiki we Gicanda ari uwo kwibuka ibihe byose, atari uwo kwibuka gusa ku itariki 22 ukwezi kwa kane. Mu magambo ye niwe wavuze uburyo Rosalie Gicanda yari umuntu wakira abantu bose atarobanuye, yaba mu muryango cyangwa abo abatazi, yakiranaga urugwiro buri muntu wese. Rwamburamanzi nk'uko abivuga mu magambo ye n'ikiniga, yavugaga yuko iyo muganira akubwira yuko mushiki we ari umuntu ntagereranywa, nta wundi muntu wigeze abona, cyane ko bavuga yuko kuri nyina niwe mukobwa wenyine bari bafite. Basaza be rero babivuga neza, bavuga yuko yari umukobwa ntagereranywa, umukobwa w'icyitegererezo. Rosalie Gicanda ntago yavanguraga. Ku myaka 14 nibwo bamushyingiye, ngira ngo twabivuze ko ku myaka 13 aribwo yatoranyijwe hamwe n'abandi bakobwa kugira ngo barebe uzashyingira umwami. Ku myaka 14 gusa nibwo yaje gushyingirwa Mutara wa gatatu Rudahigwa. Uwavuga ubutwari, ubupfura, ibigwi byaranze umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda ntiyabimara. Uyu munsi wari umusogongero, nk'uko musaza we yabivuze, n'uwo kwibukwa umunsi ku wundi. Ni mu kiganishoza y'umuco rero nge ndi Sam Muvunyi, nk'uko twabyemeranyijwe tuzadukeburana, duhugurane, twungurane ubumenyi bushingiye ku muco n'amateka by'igihugu cyacu, kandi u Rwanda rwubakire ku mateka ndetse n'umuco. Ndi Sam Muvunyi, ikiganiro n'inshoza y'umuco. Nongera kubibutsa utarakora subscribe, kandi muri iryo jambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe, kandi n'ukazogera kugira ngo ibiganiro byacu ujye ubibona mu bambere. Amahoro y'Imana abane namwe, ndabakunda cyane, naho butaha.